Uyu muhinzi mvuye kuri Fiacre Fierite utuye mu mudugudu wa Karambara mu kagari ka Bwiza umurenge wa Mukarange wo mu karere ka Kayonza avuga ko yatangiye guhinga urutoki mu myaka 16 atangira ahinga ibijumba ndetse n'ibindi nyuma ngo nibwo yatangiye guhinga urutoki mu isambu se yari yaramusigiye atangira ahinga urutoki mu karere ka Ngororero ibyo avuga ko kuba uyu munsi aruhinga mu karere ka Kayonza byamugejeje kuri byinshi birimo no kuyubakira inzu. Uyu mushinga w'urutoki uretse ko ndi umusaza ujijinganya mbanze imyaka 10 ukuntu nafashe umwanzuro wo guhinga urutoki nabibyirukanye mu maraso ndi umwana w'imyaka 16 mpera ku myaka y'ibishyimbo nk'ibi ibintu by'ibijumba nka uwa mbere ku isoko rya Ngororero nkajyana ibintu bitangaje binini cyane by'ibijumba bimwe bavugaga ko bikingiye mu ijambo rya kera ibijumba byanjye birakingiye n'ibindi byose noneho ngereye ku rugo Imana yampaye umugisha sogokura nsigira isambu ufite imyaka 13 nayigengagaho niyo mpamvu nakoze mu bwigenge gusanira ishusho muzamwerekana amahanga yose. Ibanga rya mbere ni ukudasuzugura. Iyo mfashe utwatsi mu ntoki nk'uko murabona mfashe ibi by'abazungu, iyo mfashe iby'abazungu byo barabyemera. Ariko iyo mfashe utwatsi mu ntoki mu nzira nigendera, bavuga ngo nguriya muntu ngo ni so, ibyo babivuga mu Gifaransa ngo ni agasazi. Nkabihorera kuko ibanga ry'akazi ryanjye mba ndize. Inyungu mfite muri urutoki nahinze, kakaba karampembye, kamara kumpemba nkubakamo inzu, ngurira umusore igare, ntanga mituweli 2018. Uyu musaza Fiacre Fierite asaba ubuyobozi bw'akarere ka Kayonza kumufasha kubona ifumbire n'ibyamufasha gukomeza guteza imbere urutoki rwe ngo ibyatuma n'abandi bahinzi babona ko guhinga urutoki mu buryo bwa kijyambere ari ingirakamaro. Ikintu nasaba uburenganzira ku karere nuko nasaba uburyo ifumbire yaboneka noneho naranabivuze cyane mu cyifuzo cyanjye aho ndi ni nk'Imana ibagubuye noneho nkeze igitoki kirenze bya bindi byajyaga mu mahanga byaba na ngombwa bakagira akarimashuri ku karere ngatanga umunsi kuko isambu yo karere burya ntivogerwa ni nk'isambu iri ku nzuki ku buryo mpashyira insina nziza tukabigirana amasezerano tukaziganira ibyo bemeranyije ari z'imineke nkenye mu buryo bwo kumfasha ndasaba inkunga y'ifumbire ari cyo byamara muri uru rutoki mu musaza byakimara aba bose bahita bibwiriza nk'uko muzehe yavuze ati bamayo wowe nimumwihorere mu mujyi bazivanamo ibi ngibi ubona bingaragiye bidashoboka byakwivana aha ngaha byihuta na ba mukerarugendo bahageze se ariko kuvuga ngo insina nibahita yarayigahita izamuka yiruka nk'uko amateke ari mubibona n'izi nsina se umuti ni ibitekerezo ntabwo u Rwanda rufite amafumbire make. Umuyobozi w'akarere ka Kayonza w'agateganyo Kagabahiro Arun yabwiye BTN TV ko uyu musaza Fiacre Fierite akwiye kugana ubuyobozi bw'akarere bukamufasha. Hari ku murongo wa telefoni. Hari gahunda nyinshi bahinga mu buryo bwa kijyambere n'iyo mirongo migari yashyizweho harimo yareba agafashirizwamo kandi bigaterwa n'ubufasha ashaka wasanga ibyo avuga ko afashwamo ahubwo ari we twakwifashisha kugira ngo afashe abandi abifitemo strength niba ari afite urutoki rwiza bigaragara ko adafite ikibazo na kimwe ku rutoki ubutumwa twamuha muri rusange nk'uko dufasha abahinzi mu mirongo migari yashyizweho na leta yacu nk'uko twayivuze yose yareba umurongo we yakwirwamo akaba yajya ku murenge niba atuye koko muri Mukarange akajya ku murenge wa Mukarange cyangwa akegera akarere akareba uko yasobanurirwa niba atabisobanukiwe twasanga iyo mirongo migari bidakwirwamo ashaka ubufasha specifically ubundi abantu bakareba inama bajya n'icyo bamufasha ariko twebwe twashyiriho kumufasha rwose niyisanzure atugereho atubwire icyo twamufasha kugira ngo turebe ko ubuhinzi bwe bwakomeza kubyara umusaruro kandi wiyo. Kuri ubu mvuye kure Fiacre Fierite uhinga urutoki kuri hegitari imwe n'igice ashimangira ko iki gitekerezo cyo guhinga urutoki mu buryo bwa kijyambere cyavuye aho yari atuye mu karere ka Ngororero akavuga ko ngo iyo asaruye buri kwezi asarura amafaranga 100,000 by'amafaranga y'u Rwanda gusa ngo agashirira mu bikorwa bitandukanye ndetse n'abamufasha guhinga uru rutoki. Yusufu ubona bagenda BTN mu karere ka Kayonza.